Imana nishimwe, ndabaramukije aho muri hatandukanye. Uyu ni umunsi mwiza kandi wo gushima Imana. Ni umunsi wo kuwa gatanu, ni umunsi w'itariki 17 z'ukwezi kwa gatanu 2024. Imana ishimwe. Hanyuma uyu ni umunsi wacu wa 58 wa Commanding Your Day. Rero Imana ishimwe. Uyu munsi rero turasoma muri Zaburi, Zaburi ibice 69, umurongo wa 17 na 18. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo: "Uwiteka, unsubize kuko imbabazi zawe ari nziza, unkebuke kuko unkebuke nk'uko kugira neza kwawe ari kwinshi." 18 akavuga ngo: "Kandi njyewe umugaragu wawe ntumpishe mu maso hawe, kuko mfite umubabaro, unsubize vuba." Amen, haleluya. Aya niyo magambo tugomba gusengeraho muri kino gitondo. Biriya yambwiye ngo: "Uwiteka, unsubize kuko imbabazi zawe ari nziza." Haleluya. Hari igihe urwara, hari igihe uhura n'ibibazo, hari igihe ubona ntawo gutabara uhari hirya no hino, hanyuma icyo usigaje gusa ari ugutabaza Uwiteka, ukamubwira ngo: "Uwiteka we, unsubize kuko imbabazi zawe ari nziza." Haleluya. Ukamubwira ngo: "Mwami, unkebuke nk'uko kugira neza kwawe ari kwinshi." Reka nkubwire, kugira neza k'Uwiteka ni kwinshi ku buzima bwawe. Reka nkubwire, mu bibazo uhura nabyo by'uko byaba bingana kose, ubibwire ngo nubwo muri byinshi, ariko kugira neza k'Uwiteka ni kwinshi kuruta ubwinshi bw'ibibazo murimo. Oh haleluya. Reka nkubwire, waba warabuze byinshi, waba ukeneye byinshi, ukabona ntaho wabikura, ariko ubibwire ngo: "Yemwe mwa bibazo mwe, yemwe mwa bwinshi wabyo mwe, uko mwaba mungana kose, kugira neza k'Uwiteka ni kwinshi kubaruta." Haleluya. Kugira neza k'Uwiteka ni kwinshi kuruta uko tubitekereza. Haleluya. "Kandi njyewe umugaragu wawe, Mwami, ntumpishe mu maso hawe." Reka nkubwire, iryo rikubera isengesho, ubwira Imana ngo: "Mana, kugira neza kwawe, oh my God, ni kwinshi kuri jyewe. Kugira neza kwawe, Mwami Imana yanjye, ni kwinshi. Jyewe umugaragu wawe ntumpishe mu maso hawe, kuko mfite umubabaro. Unsubize, Mwami, unsubize vuba, ndagutakamiye." My God. Ngaho hamagara, musenge, mwinginge, mutakambire, muririre muri kino gitondo, arakumva. My God. Rabashana bazeko yanabazana. Uyu munsi wo kwa gatanu, mwinginge, mubwire, mutakambire, mubwire ibikuremereye, mubwire ibikugoye, arakumva. Rakayandabazeko yandabazikayandabazoko rabazana. Haleluya. Ibikugoye habwira Uwiteka, mubwire, mubwire witinya. Yiteguye kugira neza, yiteguye gufungura imiryango, yiteguye kugukorera byinshi birenze ibyo utekereza, uhereye none ukaza iteka ryose, mu izina rya Yesu, amen. Umunsi wararinzwe, Uwiteka Imana ari kumwe nawe. Namushime, namunezererwe muri byose, mu izina rya Yesu, amen.